tubonye amakuru navuga ko atari mabi, avuga yuko Colonel Pascal wari uyoboye ingabo z'Abarundi ku musozi wa Gitwa ari we wagambaniye abana bacu baguye ku musozi wa Gitwa ku bwinshi, nawe byarangiye bamuhitanye. Uwicisha inkota bicishwa nayo. Hariho nandi okay urangiza okay uwo ngo imana mwakire cyangwa satani mwakire uwo yakoresha yarabagambaniye riri ajoro sinzaryibagirwa rihora ringaruka amanya numva rivumwe ni ijoro rivumwe arabagambanira barabamara ariko ubicisha inkota of course azicishwa nayo birangiye amaraso yamenye amwishuje nawe reka nongera kandi kantu wa TV ongeraho wende se bako barundi ntu okay sava akandi kantu akongeraho nuko nyuma yuko aduye mvuza aduye ni bara aba FDLR bara bose bari kwica abantu irakwarusha ya FARDC yose nyuma yo kuva muri bihambwe bivanyemo kubera gutinya umurindi ibyo nibibazo bahuriye muri mushaki nabyo bakiva muri ranuza na bihambwe uyu munsi bikuye muri ngungu na murambi bageze aho bitazazurantaka na Rwangara niyo bageze bari kugenda kibuno mpamago nta nubirukanse bari kumva ngo bari muri kilometero 10 abango bakabangira ingata bamwe murambi rero ubu ngo bifite security nubwo atari jana kwijana nubwo atari bagira ariko abandi bayihunza mu kintu kikwereka ko nibura na wa mugambi wa kisekete wagize gute warangiye ya cyane rwose rukaka nibyo nanabwiraga abantu mbabwira nti ntabwo za murambi barahagera ntabwo baragera za ruziranuka ariko abaturage bari muri ya bice bya ngungu bategereje intare nk'abategereje umukiza ntabwo bo bigeze ndetse ntabwo ari abatutsi nta nubwo yandike ahubwo abaturage ba ngungu bose bafite umutima muzima mwibuke yuko ari naho hantu hatigeze hagaragara mu byukuri ironda koko cyane twigeze tuhabona abantu bahiga abandi ngo babica babuze amahoro uyu munsi abahutu n'abatutsi bari muri ngungu bategereje intare nk'umukiza rwose icyo kintu turakishimira cyane mu kanya bazaba bahageze ariko reka mubwize ukuri nishimye mureke tujye wenda muri ya space mu kanya gatoya ariko mwumve ngo uriya musozi wa Gicwa ni ngombwa ngo uwabagambaniye yagombaga byanze bikunze nayo ku buzima kuko ntabwo ari ikintu cyari cyoroshe kubona abana b'abasore ubagambanira mu by'ukuri bakwizeye ngo ya murakoze muri make nanjye ikintu numvaga nshaka kuvugaho nuko urebye UN mu by'ukuri ntacyo yamarira abakongomani bari abantu ni abantu baje nyine baba baje muri business zabo utamenya bakitwaza ko ari amahoro baje you know kuzana mu karere ariko ukurikije amateka yabo nta hantu begeze bagira gute nta hantu begeze bazana umutekano ngo kuko ibibazo byose bibaba babibona rero iyo abuza kuba ari abantu bashobora kuba bazana umutekano bafite uburyo bakoresha kugira ngo babwire leta ya Congo amakosa yayo cyangwa se bayigira inama ko yakumvikana n'abantu ifitanye nabo ikibazo kubw'umutekano muke cyangwa se n'iriya mitwe yose yitwaje intwaro kuko ibyo ari byo byose barabibona ariko bakabica uruhande bagasa nk'aho batabibona rero ntacyo yuwe niyenda kumarira abakongomani muri rusange ahubwo abakongomani bo ku giti cyabo nibo bagomba kwikemurira ibibazo hari uyu muvandimwe Fidele niwe wavuze yegeze kuvuga ikintu ngira ngo cyatumye hari nshaka no kugira icyo mvuga aravuga ati kuva M23 iri kurwana ishaka kugira ngo izane amahoro arambye ku bakongomani ni ukuvuga ngo hakabaye habaho
kugira ngo abantu bari mu makampi cyangwa se bari hirya no hino babashe kuba bagenda bakokipa areas M23 yamaze gufata cyangwa se kugaruramo amahoro. Noneho hakabaho kuba basobanurira abaturage nabo uburyo bagomba kwicungira umutekano cyangwa se I don't know kuno babikora, ariko ndizera ko kiramutse kibayeho habaho kugira ngo basibe ibyuho byo kuba ahantu bafata hasigara nta baturage bahari, umwanzi akaba yanagaruka nyuma akaza kuhigarurira. Rero ikindi navugaho wenda ni ukuvuga ngo Segeti we bajya bavuga ngo akari ku mutima niko gasesekara ku munwa, kubera ko biragaragara ko ageze ahantu atagishoboye no kwifata. Noneho urebye n'abambari be cyangwa se n'abamugira inama, ni ukuvuga ngo nta kintu kizima bamugiraho inama cyo kubasha kugira ngo abashe kuba yashyira mu gaciro yigarure nk'umuyobozi yifuriza amahoro abaturage be. Urabona wa mugani nka speech agenda agira hirya no hino, haraho yavuze nti niba nabyumvise neza ko we nta kindi kintu ashobora kuvuga usibye u Rwanda, kuko ari u Rwanda rumuteza ibibazo cyangwa ruteza amahoro make mu karere muri Congo. Ariko ukibaza nk'umuntu ufite ubushobozi ufite umutungo ungana kuriya ugenda akagura intwaro za kirimbuzi zo kumarisha abaturage, akaba nta n'umuhanda ashobora gukorera abaturage, akaba nta bitaro, akaba nta mashuri, ariko agakomeza kubreminga igihugu cy'umuturanyi, buriya ni ikigaragaza njye mbibona ko ari ukunanirwa nyine bigaragaza. Niba umuntu adashoboye kumanajinga urugo rwe, ni ukuvuga ngo kiriya ni ikigaragaza ko nyine adashoboye n'ubuyobozi, ntabwo ashoboye ubuyobozi. Ni ugushaka nyine bya bindi umuganda yavuze ngo entebe inyuma, ni ukuvuga ngo ni ukumva gusa atarekura ubutegetsi inyuma ewoma, I don't know something like that noneho akumva atashaka kugira ngo arekure ubutegetsi, ahubwo akumva ashaka kugira ngo akomeze abeho ariko akuza amabi mu gihugu. Rero kwicwa kw'abatutsi na bariya abasirikare ukuntu yavuze rira jambo, ni ibintu byari bimurimo, ni ibintu byari bimurimo yateguye akagirwa inama n'interahamwe zimuri inyuma, yahaye ijambo mu gihugu ahubwo bene igihugu akaba ari baca. Urumva ko ntago ikintu mbona ni uko byanze bikunze amaherezo y'uriya mugabo nawe azarangira yicujije ya kuko ngo iminsi banyinshi. None ingabire tuvuye ku batutsi gusa bikongo de quoi tu parles kuba kasaye n'abakatange hara muri abo kodeko nabo abagirana ikibazo na kodeko babantuza babateke n'abayaka birabyo mubishyirahe mubishyira kurinde? Ngewe uko mbibona niwe twabishyiraho kubera ko niwe perezida kugeza isaha tuzi nk'umuyobozi wa Congo. Rero iyo umuntu ari umuyobozi yagakwiye kuba azi no kumanajinga ibiri mu karere cyangwa se mu gihugu cye, akamenya ngo abaturage bose bagerwaho ni navuga ngo n'iterambere rikwiriye. Ariko ntago ubu ngubu urabona niba aribwo atangiye kujya agenda akajya ahantu areba avuga ngo akitwaza ngo ibikorwa ngo yarazi ko byakozwe, ariko how? Ntabwo afite abakorana nabo, nta ripoti agomba gusaba kugira ngo bamuhe ripoti y'ibyagezweho n'ibitagezweho. So njye ndumva ko ikibazo niwe, ntago twajya ku breminga wenda
abandi kuko iyo uri umuyobozi ubugomba kumenya ngo nabo uyoboye bameze bate cyangwa se bagerwaho n'iryo terambere muri make. Rero ndumva ari we ikibazo. Ikindi nanone ni uko navuga nk'abantu usanga hari aho negeze kubona nk'umuvandimwe nakose n'umuvandimwe ubungu yamaze no kutwihakana umuhizi asa nk'aho nawe yongeye gukora kampeni yo kugira ngo niba ashaka ngo bamutore niba ashaka kugira ngo nyina akore kampeni ya Gisegeti. Ariko mu by'ukuri biriya bintu ni ikintu narebye ndavuga nti ni gute abantu barebera ibintu bimeze kuri akaba ashobora no gufata abandi bantu akababibamo ubwo burozi yamaze gufata hejuru y'icyari hejuru yo kubura ubwenge. Kuko njye nagiye numva speech nyinshi za Muheto nkumva nta hantu avuga ikintu kizima gishobora kuba ibi bimurimo n'ubugome n'urwango n'inzika. Nta kintu kizima ashobora kuvuga avuge wumve ko afitiye wenda n'imbabazi abaturage ba Kongo, reka ndeke kuvuga wenda n'abatutsi cyangwa se bene wabo ariko n'abaturage ba Kongo, ahubwo nawe ni umuntu ushaka kugira ngo akuzindaye ashake kugira ngo yanganishe ubwoko n'abandi. Niwe kibazo. Rero ikintu ngiye mbona nuko nanone hagomba kubaho ukuntu abantu bakangurira abandi kugira ngo uriya muntu nawe abashe kwamaganwa kuko ni umugambanyi, ni umwicanyi, ashyigikiye ubwicanyi buri gukorerwa muri Congo. So muri make rero njye nicyo mbona nari nshatse kugira ngo nanjye mvugeho. Ariko UN ntacyo yenda kuzatumarira, ifite business yayo muri Congo kuko yaba ari ikintu yaba ari abantu bashobora kuba bagira icyo bamarira abakongomani bitaye ku bibazo byabo. Igihe cyose bahabaye imyaka yose ishize haba harabayeho basi na change little bit. Ya sawa, murakoze, ubwo turakomeza tuga.